iki ni cya gitondo cy'umusomyi cyacu tugezemo. Reka tubasuze abadukurikiye kuri Kurikira TV. Reka tubaramutse abadukurikiye kuri Kurikira TV, tubifuriza igitondo cyiza cy'umugisha n'umunezero. Kuri uyu munsi umusomyi wacu turasoma mu gitabo cya kabiri cya Samweli, igice ni cya 23, tuhera ku murongo wa 8 turagera kwa 39. Uhejeje amaso yanjye kugira ngo ndebe ibitangaza byo mu mategeko yawe. Amen. Tusome. Ku mutwe w'amagambo handitse ngo iby'ubutwari ingabo za Dawidi zakoze. Twakongera tukabisanga igitabo cya mbere cya Ngoma, igitabo cya mbere cyo ku Ngoma, umurongo igice cya 11, umurongo wa 10 kugera kwa 47. Dusome ngo aya niyo mazina y'abantu b'intwari ba Dawidi: Yoshebuba Shebeti w'Itakemoni yari ingenzi mu bandi batware, Adino w'Umwezini nawe nuko. Umunsi umwe yicishije icumu rye abantu 800 bagwira icyarimwe, akurikirwa na Eruyazari mwene Dodo umwana w'umwaho, mwene Dodo umwana w'umwaho Hohi yari uwo muri abo bagabo batatu b'intwari bari kumwe na Dawidi. Ubwo basuzuguzaga Abafilisitiya bari bateraniye kurwana Abisirayeli bamaze guhunga, arahaguruka yica Abafilisitiya, ukuboko kwe kugwa ikinya kumiranwa inkota. Uwo munsi Uwiteka amuha kunesha cyane, abantu baherako baramugarukira bazanywe no kwayanwa iminyago gusa, akurikirwa na Shama mwene Ageya w'Umuharari. Abafilisitiya bari bateranye umutwe umwe umwe mu murima wuzuye udushyimbo dutoya, abantu bahunga Abafilisitiya, ariko we yihagararira mu murima hagati awurindiramo yica Abafilisitiya, nuko Uwiteka amuha kunesha cyane. Bukeye abatatu bo muri 30 y'ingenzi baramanuka basanga Dawidi mu buvumo bwa Eduramu mu isarura, kandi umutwe wa Filisitiya wari ugerereje mu kibaya cya Refayimu. Icyo gihe Dawidi yari mu gihome, kandi abanyagihome cy'Abafilisitiya bari Betelehemu. Dawidi akumbuye aravuga ati, icyama nkabona unsomya ku mazi y'iriba ryo ku irembo ry'i Betelehemu. Maze abo bagabo b'intwari uko ari batatu batwaranira mu ngabo za Filisitiya bavoma amazi muri iryo riba ryo ku irembo ry'i Betelehemu, barayajyana bayashyira Dawidi, ariko yanga kuyanywa, ahubwo ayabyarira imbere y'Uwiteka. Aravuga ati, ntibikabeho Uwiteka kuba nakora ntyo, ndebe nywe amaraso y'abantu bahaza amagara yabo, nicyo cyatumye yanga kuyanywa. Ibyo ni byo byakozwe n'abo bagabo b'intwari uko ari batatu. Kandi Abishayi mwene se wa Yowabu mwene Seruya niwe wari umutware w'abo batatu, yakaraze icumu rye yica abantu 300 maze asangira n'abo batatu izina ry'uburangirire. Mbese ubwo ntiyari umunyacyubahiro muri bo batatu?
nicyo cyatumye aba umutware wabo. Ariko rero ntiyagera kuri ba batatu ba mbere. Kandi Benaya mwene Yehoyada, umwana w'umugabo w'intwari w'Ikabuseri, yari yarakoze ibikomeye. Niwe wishe bene Ayeri w'Imowabu bombi, kandi aramanuka yica intare mu isenga mu gihe cya Shelegi. Yishe n'umugabo mwiza w'Umunyegiputa. Uwo Munyegiputa yari yitwaje icumu, ariko we amanuka yitwaje inkoni. Aramusanga amushikuza icumu mu ntoki ze arimwicisha. Ibyo nibyo bene mwene Yehoyada yakoze, yamamara muri abo bagabo batatu b'intwari. Yarushaga icyubahiro babandi 30, ariko ntagere kuri abo batatu ba mbere. Maze Dawidi amugira umutware w'abarinzi be. Asaheli murumuna wa Yowabu yari umwe muri abo babandi 30, hamwe na Eruhanani mwene Dodo w'i Betelehemu, na Shama w'i Harodi, na Erika w'i Harodi, na Heresi w'i Paruti, na Ira mwene Keshi w'i Tekowa, na Abiyezeri w'Umunyanatori, na Mebunayi w'Umuhusha, na Salumoni umwahohi, na Maharayi w'Inetofa, na Herubu mwene Bana w'Inetofa, na Itayi mwene Ribiya mwene Ribayi w'Igibeya y'Abenyamini, na Benaya w'Ipiratoni, na Hidaya w'Imigezi y'Igashi, na Abiyaruboni w'Umunyaraba, na Azimaveti w'Umunyabahurimu, na Eliyahaba w'Isharabini, na bene Yasheni ya Yonatani, na Shama w'Iharari, na Ayamu mwene Sharari wa Arari, na Elifereti mwene Ahusubayi umuhungu wa wa Munyamaka, na Eliyamu mwene Ahitofeli w'Igiro, na Hesironi w'i Karumeli, na Parayi wa Rubi, na Egalu mwene Natani w'i Soba, na Bani w'i Gadi, na Sereki w'Umwamoni, na Naharayi w'i Beroti, abatwaraga intwaro za Yowabu mwene Seruya, na Ira na Garebu w'Umuyeteri, na Eruya w'Umuheti, bose ni 37. Umusomyi w'uyu munsi n'ayo mazina dusomyemo y'izo ntwari zarwananye na Dawidi uko zari 30. Katurebe umusomyi icyo uri kuvuga kuri aba bantu dusanze muri iki gice cyo muri Bibiliya. Ijambo ritsinda ryajya riti, aya niyo mazina y'abantu b'intwari ba Dawidi. Ingabo z'umwami Dawidi zamufashije mu gihe cy'ubuyobozi bwe zavuzwe mu mazina. Zirimo ibyiciro bibiri. Urwego rwa mbere rugizwe na batatu ba mbere. Urwego rwa kabiri rugizwe na 30. Muri izi nzego z'ubutwari, amazina yabo agenda akurikirana uko bagiye bagaragaza igikorwa cy'ubutwari kidasanzwe Uwiteka muha kunesha cyane. Icyo n'irindi jambo bagaragaje cyane ngo Uwiteka muha kunesha cyane.
Izi ntware hari ikintu zihuriyeho. Uwiteka niwe wabahaga gukora ibintu bidasanzwe no kunesha. Abatatu bo muri mirongo itatu. Ubwo Dawidi yari yihishe mu buvumo bwa Edoramu, agakumbura amazi y'i Betelehemu. Abo batatu batwaraniye mu ngabo za Filisitiya bavoma amazi mu iriba ry'imbere y'i Betelehemu bayazanira Dawidi. Yayabonye nk'amaraso y'intwarane, aho kuyanywa ayabyarira imbere y'Uwiteka. Ayo magambo twasanga mu gitabo cya mbere cyo gucya ku ngoma mu gice cya 11 umurongo wa 16 kugera kwa 18. Ibi byatumye Abishayi yandika muri batatu ntiyaba nka mukuru we Yowabu. Wagaragaye henshi ari umugaba w'ingabo, ariko amakosa ye agatuma izina rye ribura mu ntwari. Mu gusenga aya ni amagambo, iryo ni isengesho ry'uyu musomyi tugiye gukurikiza. Reka dusenge. Mwami Yesu, ujye uhora undinda ibibi byazavaho bikingiriza ibyiza nakoze, bigatuma utatura izina ryanjye imbere ya Data. Amen. Iri jambo kandi ryo mu gusenga dusomye twarisanga yahishuye igice cya 3 umurongo wa 5. Mwami Yesu, ujye uhora uturinda ibibi byazatuma izina ryacu utaryatura imbere ya Data twese. Turakwinze gukomeza kuturindisha imbaraga zawe Data wa twese. Udumuka wera ahore atuyobora, kandi nawe ukomeze kuyobora intambwe zacu kugira ngo dukomeze kugendera mu nzira uko bikwiriye. Uyu munsi duha umugisha, uturinde imitego y'umwanzi Satani mu izina rya Yesu Kristo. Data, ujye uduha gukandagira uva n'ikirenge kugira ngo tugendere mu nzira uko bikwiriye. Tukuragije ibyacu byose kugira ngo umwami abe ari wowe ubiyobora, abe ari wowe ubikoresha, abe ari wowe ubitunganya. Dusabiye ababaye afite ibibazo bitandukanye basange ubabere igisubizo, maze icyo gikomeze kuba icyawe ubu n'iteka ryose. Amina.